bavandimwe nshuti bakunzi b'amateka atagoretse mugira amahoro. Ubushize twabonye ukuntu leta mbirigi yatabije mu nama impirimbanyi za demokarasi na repubulika mu Rwanda. Hari kuwa gatandatu ku itariki ya 21 z'ukwa mbere 1961. Kuri iyo tariki nibwo nyakubahwa Gregory Kayibanda wari mu Bubiligi yagarutse mu Rwanda aciye usumbura, niko bitaga Bujumbura icyo gihe mu Burundi, agahera akazamuka ajya mu Rwanda atanaramukije adashuhuje Harwa wategekaga Rwanda Burundi. Ku itariki ya 25 ukwezi kwa mbere mu 1961, Gregory Kayibanda yakoranye inama igitarama n'abagenzi be bandi b'abarwanashyaka b'impirimbanyi baharaniraga demokarasi na repubulika mu Rwanda. Bageze ku mwanzuro ugira uti ko igiha abarunari ingufu ari uko ndahindurwa akitwa umwami. Duhamagaye abagize leta y'agateganyo yashyizweho nyuma y'amatora y'amakomini, tugahamagaza intumwa za rubanda zigize inteko y'agateganyo, tugahamagaza ba burugumestre b'amakomine bose bo mu Rwanda, tugahamagaza abajyanama ba komine bose bo mu Rwanda. Hanyuma rero tukemeza ko ubwami buvuyeho, ko u Rwanda rubaye repubulika, tukemeza ko Kalinga ivuyeho, ko isimbuwe n'ibendera, u Rwanda tukaruha itegeko nshinga n'inzego za repubulika uhereye ku mukuru w'igihugu. Ubwo kwa bariya abantu birirwa bajya kubeshya mu muryango w'abibumbye, amagambo ntiyaba ashize ivugwa. Nka ya nyombya barashe amatama yombi iti amagambo ashize ivuga, ntibyaba birangiye. Barabishoboraga kuko bari bafite leta y'agateganyo yemewe n'amategeko n'Ububiligi bwemeye. Barabishoboraga rwose. Ariko rero uhagarariye Ububiligi mu Rwanda ariwe Guy Logiste, akaba kuriwe na Harwa wari ufite icyicaro i Bujumbura, bagombaga kubyemera. Batabyemeye ntacyari gukorwa. Isaa yine z'ijoro kuri ya munsi tariki ya 25 1961,
Gregory Kayibanda yagiye kureba Guy Logiste. Guy Logiste yari resident w'u Rwanda. Naho haruwa wategekaga Rwanda Burundi we yaratuye I Bujumbura. Aragenda rero saa yine z'ijoro. Akomanga kwa haruwa. Wari ufite abashyitsi bari bamaze gutaha hashize iminota mike rwose. Kandi icyo gihe mu Rwanda hari umutekano muke kubera ko ibikorwa by'inyenzi byari byaratangiye. Noneho Guy Logiste yumva umuntu ugenda inyuma y'inzu ye hafi y'idirishya, noneho yumva umuntu wakomanga, afata twa tubunda dutoya twitwa revolveri, arakitwaza arasohoka, agifungura apfubirana na Gregory Kayibanda. Vite kuzi wanje kuri aya masaha, amubwira ati n'ibintu bikomeye. N'ibintu bikomeye, nasize forusu wageni yanjye ya yindi bitaga za zindi bitaga ibikeri, nayisize kuri metero 200 umuntu avuye hano kugira ngo hatagira n'umbona akaba yagira icyo akeka. Aramubwira ati uyu munsi njya na bagenzi banjye twiriwe dusuzuma icyo twakora nyuma ya biriya byemezo by'umuryango w'abibumbye. Icyo twakora twakibonye, ariko dukeneye ko wadufasha kuko ni wowe uhagarariye Ububiligi ahangaha. Guy Logiste aramubaza ati niki mwagezeho, niki nabafashamo? Turashaka guhamagara bariya abantu bose bashyizwe mu myanya y'ubuyobozi nyuma y'amatora y'amakomini. Abajyanama, ababurugumestre, abagize leta, abagize inteko ishinga amategeko y'agateganyo, tugahurira igitarama ku itariki ya 28 z'uku kwezi, tugatangaza ko ubwami buvuyeho, ku Rwanda rubaye Repubulika, ko Karinga tuyisimbuje ibendera ry'u Rwanda, tugaha u Rwanda itegeko nshinga n'izindi nzego zose za Repubulika. Logiste yaramushubije ati unshyize mu gihirahiro. Iyo mubikora mutabimbwiye ntari kubyemera, ariko njye mbibafashijemo n'abanyuranyije na leta y'Ububiligi. Si munshize mu gihirahiro. Ibyo biri mu gitabo cya Bwana Guy Logiste. Ntabwo mfite igitabo cy'umwimerere, mfite fotokopi zacyo. Icyo gitabo ni iki ngiki cya Guy Logiste cyitwa Mission au Rwanda, un blanc dans la bagarre Hutu Tutsi. Ni ukuvuga ngo ubutumwa mu Rwanda, umuntu w'umuzungu mu makimbirane hagati y'abahutu n'abatutsi. Ibindi kubabwira mwakiriya gitabo cye kiri ku rupapuro, biri ku rupapuro rw'193 n'impapuro zikurikiyeho, ariko biri no muri iki gitabo cya Innocence Ngimana. Kuva ku rupapuro rwa 293 kugeza ku rwa 294. Ubwo rero Guy Logiste yari mu gihirahiro.
yumvaga ibyo bari yabarwanashyaka bifuza ari byo rwose bifite ishingiro ariko kubishyigikira akaba ari ukuvuguruza leta y'Ububiligi ati dore uko nzabigenza sinshobora kuguhakanira kuko muri mukuri ikindi kandi nge nzabafasha mvuga ko mwansabye gukoresha inama igamije kugarura umutekano assurer la paix sociale nzabafasha uzambaza nzavuga ko mwansabye inama mwansabye uruhushya rwo gukoresha inama igamije kugarura umutekano mu gihugu ati aho ngaho nta wabona hanturuka ati byongeye kandi nzabafasha no ku bundi buryo amakamyo ajya kuzana abo bantu ugutegura aho inama izabera hanyuma kubatiza indangururamajwi hanyuma no kubahiriza umutekano w'abantu bazaba bateraniye aho ngaho icyo gihe kugira ngo mbibemerere nagombye kubaza unkuriye superior hierarchique direct ari we Haruwa Ibujumbura Jean-Paul Haruwa nzabimumenyesha bitinze ku buryo nubwo yashaka kubyanga atabona igihe cyo kuvuga ngo ibyo bintu ntibibe bikibashye ibyo Guy Logiste yari amaze gusezeranya Kayibanda yarabikoze yari umugabo w'ijambo tuvuze Guy Logiste mwongeye kumva n'izina rya Jean-Paul Haruwa aba bantu bari bantu ki mu by'ukuri usibye kumva ngo Guy Logiste yabaye resident udasanzwe w'u Rwanda muri 59 usibye kumva ngo Haruwa yari vice gouverneur general wa Congo Mbiligi na Rwanda Burundi akaba guverineri wa Rwanda Burundi ubundi aba bagabo bari banduki nabonye ko inyito y'iki kiganiro igira iti Colonel Bem Guy Logiste yari umugabo abanzi be kugeza n'ubu bamwitaga ngo ni umuzungu w'umuhutu n'ubu mugiye ku gitangazamakuru cyitwa insinzi niba mufite igihe cyo guta mwajyaho mwakijyaho musanga bamwita ngo umuzungu w'umuhutu n'abanyarwanda baramukundaga cyane ku buryo kumwita Bem gusa byabashimishaga cyane ndetse bamwe bagaha abana babo amazina ye bamwe bakabita bagiye abandi bakabita Bem nubwo ryaba ari irihimbano ubutaha rero tuzareba aba bagabo abari bo muri make rwose hanyuma turebe ukuntu Guy Logiste yabaye umugabo w'ijambo ibyo amaze gusezeranira Gregory Kayibanda ahangaha
akabishyira mu bikorwa. Nibyo tuzakurikirizaho ubutaha. Ubwo nyuma y'ikiganiro cy'ubutaha tukaba tugeze kuri 28 z'ukwa mbere. Mugira amahoro.